Yesu ashimwe, turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana abane namwe, amahoro y'Imana akomeze kugendana namwe ibihe byose. Na Apotre Aline, murabyibuka ko duhurira ku Mpuhwe z'Imana TV, Mpuhwe z'Imana TV ducishaho ibiganiro by'ijambo ry'Imana. Imana ibaha umugisha umuntu wese udukurikirana kuri iyi cano, icano y'ijambo ry'Imana, icano iriho guhumurizwa n'Imana. Twe tubabwira ijambo ry'Imana cyangwa guhumurizwa n'Imana, tubabwira ibyo tuzi tutumvise ku bandi, ahubwo twebwe ibyo twabonye n'amaso yacu. Rero Imana iguha umugisha wowe tugezaho iki kiganiro ukagisharinga ku bandi. Imana iguha umugisha. Ubuvuzi ivugabutumwa rwose wiyicariye, Imana ikaguha umugisha ku iryo vugabutumwa uba ugejeje kuri bene so. Ikindi, iyo ukoze subscribe mu izina rya Yesu uhabwa umugisha, kandi biragufasha iyo buri gihe dushyizeho ikiganiro uhita ukibona ko tugishyizeho. Habwa umugisha n'Imana, Imana y'amahoro ikugirire neza. Reka rero mvugane nawe nzaniye ijambo ry'Imana, wowe warugoswe hepfo, haruguru, imbere, inyuma. Ese burya wari uzi ko no kuririmba mbizi? Nzi no kuririmba. Hari indirimbo ijya inezeza ivuga ngo inyuma yawe hari ingabo zishinzwe kukurwanirira, zoherejwe n'Imana itakwemera ko urengana. Inyuma yawe hari ingabo, Imana ishimwe, hari ingabo. Inyuma yawe hari ingabo ngo zoherejwe n'Imana isumba byose, zishinzwe kukurwanirira, zishinzwe kugukurikirana, zishinzwe kukureberera, zishinzwe ayiwe. Imana ishimwe. Ngo kandi izo ngabo ngo zoherejwe n'Imana itajya yemera ko abantu bayo barengana. Ntabwo uzarengana uri kumwe n'Imana, ntabwo uzarengana Imana yavuganye nawe, ntabwo uzarengana Imana izakurenganura. Hari abo twagiye tuhura nabo babonye Imana yabarenganuye mu gihe cyari gikomeye. Ijambo nkuzaniye rero ni ijambo rikubwira ngo ambuka, ambuka, ambuka Yorodani iri imbere yawe, ambuka uwo mugezi w'ibigeragezo, ambuka uwo mugezi w'uburwayi, ambuka uwo mugezi w'inyatsi, ambuka uwo mugezi w'amadeni, ambuka, ambuka, kuko ufite ugiye kukwambutsa, ufite uri kumwe nawe, ufite uwatanze ingabo nyinshi. Haleluya! Utari bwemere ko uri burengane. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ndumva mfashijwe n'ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana. Ambuka, ambuka kuri uwo musozi wasebeyeho nshuti yanjye, ambuka kuri uwo musozi w'imanza, ambuka ayo mazi ari imbere yawe, uwo muriro baguteze wucemo mu izina rya Yesu, kubera yuko mu ijuru hari Imana. Haleluya! Hari Imana y'imbaraga, hari Imana ishobora byose, hari Imana ijya irwana intambara, ikaturwanira aho tutareba, ikatugerera aho tutareba, ikatuvuganira aho tutakwivuganira. Ariko abantu Imana yavuganiye tuvuge ngo amina, tuvuge ngo haleluya. Abantu Imana yavuganiye byakomeye, abantu bamaze kuvuga ko byarangiye, nyemera tuzamure icyubahiro cy'Imana. Umuntu Imana yavuganiye byarangiye, dosiye yamaze gukorwa, nyemera tuzamure icyubahiro cy'Imana. Umuntu Imana yavuganiye byakomeye, uwo niwe nshaka kugendana nawe. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Imana ihabwe icyubahiro, Imana ishyirwe hejuru ku buzima bwawe. Ariko mbabarira, ujya wibuka ibintu Imana yakwambukije, ujya wibuka ibintu Imana yagukoreye. Mujye mureka ntitukabe indashima, tujye dushima. Haleluya. Buriya niba ari ikintu kinezeza Imana, hari ikintu gituma Imana muba inshuti, mukaba close cyane n'Imana, ni ukunyurwa, ni ugushima, ni ukujya uhoza amashimwe mu kanwa kawe, ukavuga ngo ratamana, cya gihe nagiye kubyara abaganga bananiwe, abadogiteri bakomeye bananiwe, warahabaye, waranyambukije. Ambuka. Yesu ashimwe cyane. Cya gihe uri mu modoka abandi ugakora impanuka, uri kumwe nabo bagapfa, wowe ugasigara, Imana yarakwambukije. Ariko wamvugiye ngo amina, wazamuye icyubahiro cy'Imana, ko Imana ariyo kwizerwa. Reka nkubwire, hari abazima babi batugenza ku manywa na nijoro, baguteza ibintu, baravuga ngo turamuhamije, ntazongera kubaho, ntazongera kuvuga, ntazongera guseka, ntazongera kugenda. Ariko reka nkubwire, Imana yarakwambukije sha. Haleluya, Imana yarakwambukije. Ariko nta muntu uri kunkurikira Imana yambukije ngo ayikubitire isaruti yo kabyara. Reka nkubwire, watwisinda ntiwabyarira rimwe n'abandi, inda yawe irenze igihe. Ese wari uzi ko biriya bintu ari umwuka satanike baba baguteze kugira ngo iyo nda izaguhitane? Ariko Imana yo mu ijuru iritamurura, urabyara, irakwambutsa sha. Yesu ashimwe cyane. Bari bategereje amakuru atari meza ku buzima bwawe, ariko Imana irakwambutsa, yikubitira isaruti yo kabyara, yimpera icyubahiro Imana. Haleluya. Ariko wakwibutse sha, wakwibutse wa munsi. Ayi, hari ijambo rimwe riri muri Yesaya 50:7 rijya rinezeza cyane, riravuga ngo kuko Umwami Imana izantabara. Ayiwe, kuko Umwami Imana izantabara, ngo nicyo gituma ntamwara. Abantu Imana yarinze kumwara ikabambutsa, mwavuze ngo Imana ihabwe icyubahiro. Abantu Imana yarinze kumwara nibo shaka. Umuntu Imana yarinze kumwara, wowe Imana yarinze kumwara ikakwambutsa, ukabona rya joro rirakeye, ukabona wa munsi urije. Uzi ko hari umunsi ujya ugeramo, umunsi ukaza ukakubera nk'umwaka, umunsi umwe. Ibyo bintu bibaho cyane, umunsi umwe ukaba nk'umwaka ku buzima bwawe, kubera ibihe urimo, ibihe uhagazemo, ibihe uri kunyuramo, umunsi umwe ukaba nk'umwaka. Abantu Imana yambukije, niba uzi ko Imana yigeze kugutabara ikakwambutsa, yipangira icyubahiro yo kabyara. Wiherera ahantu yipangira icyubahiro, kuko niyo kwizerwa, ni yitwa ntihemuka, yitwa ntihemuka. Iyo niyo Mana yacu, iyo niyo Mana dukunda, iyo niyo Mana, haleluya, iyo niyo Mana twamenye, iyo niyo Mana yaduhamagaye, iyo niyo Mana yahinduye amateka, iyo niyo Mana yahinduye amazina, iyo niyo Mana yaduhaye kuyikorera. Haleluya. Yesu we, Imana ishimwe. Ndumva mfashijwe n'ijambo ry'Imana, numva mfashijwe n'ubuntu bw'Imana, numva ndi kuryoherwa n'iyi Mana. Haleluya. Mbabarira nawe wumvira ijambo, uritega amatwi. Haleluya. Nyemerera ukunda Imana, nyemerera ushaka Imana. Ni ukuri Imana irakwambutsa, Imana irakwambutsa. Kubera ibigeragezo urimo, uri kureba Yorodani cyangwa Nyabarongo iri imbere yawe, wabuze aho wambukira. Haleluya. Ariko Imana igiye kukwambutsa. Yesu ashimwe cyane. Imana irakwambukije, Imana irakwambukije yo kabyara. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 43. Ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 43. Noneho umurongo waho wa mbere kuri B yaho. Yesu ashimwe cyane. Haravuga ngo witinya kuko nagucunguye, nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye. Mana ishimwe. Ariko Mana we, witinya, wigira ubwoba, ngo kuko nagucunguye, naguhamagaye. Mu izina oramenetarabo. Ariko ndanezerewe, naragucunguye, naguhamagaye mu izina, uri uwanjye. Imana ishimwe. Uri uwande rero? Uri uw'Imana. Oh, Mana ushimwe, ndagukunda papa, ndakubaha, mwe I love you daddy, ndakwemera, uri Imana ugira neza, ngo witinya. Ariko utinyishijwe n'iki? Ubaye iki kwanza? Halo, niki? Ubaye iki? Utinya iki? Kw'ibyo biguhagurukiye, kw'ibyo biguciye intege, ubwo burwayi, izo ntambara uri gucamo. Haleluya! Ko ufite uwaguhamagaye, akaguhamagara mu izina, ukaba uri uwe. Ibaze. Imana ishimwe yuko ndi umwana w'Imana, ndafashijwe. Haleluya! Witinya kuko nagucunguye, nkaguhamagara. Ayiwe, Imana wari uzi kwiza izina ryawe. Ndanezerewe, njya nezezwa n'umunsi umwe ntazibagirwa. Imana ishimwe cyane, sinzibagirwa uyu munsi. Umunsi umwe umuhanuzi yarampanuriye, arambwira ngo umva mwana wanjye, ngo mva uko Uwiteka Imana ivugana nawe. Sinzibagirwa uwo munsi. Ni kera nari muto, ariko sinzabyibagirwa. Naravuze ngo burya Imana iranzi. None ijambo riratubwiye ngo witinya kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye. Yewe Jeannette, Imana yaguhamagaye mu izina. Alice we, Imana yaguhamagaye mu izina. Oh haleluya, oh haleluya. Richard we, Imana yaguhamagaye mu izina. Ariko ndafashijwe, ngo uri uwayo, uri uwayo, nayo ni iyawe. Haleluya! Niba uri umwana w'Imana, ariko ijambo rivuze, utinya iki? Ubaye iki? Uhindishijwe umushyitsi niki? Ko Imana igukunda. Ambuka, ambuka. Haleluya! Ambuka mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mugoroba ndakubwiye ngo ambuka, ambuka iyo Yorodani ugere mu masezerano yawe. Ambuka ibyo bigerageza ugere mu masezerano yawe. Erega ibigerageza tubicamo, ntabwo tuzabura kubicamo. Yesu ashimwe. Sinjya nkunda kubabwira, ikigeragezo cyawe ni ifirimbi k'Uwiteka cyangwa ni inzogera k'Uwiteka. Kabiri, tubicamo ikadukaranga ariko ntidushiririza. Zamura icyubahiro cy'Imana. Yesu ashimwe cyane. Gatatu, ngo ibiri kuducundamo. Haleluya! Imana ishimwe. Ibiri kuducundamo amavuta. Ndanezerewe, tuzasiga abafite umwera mu gihe kizaza. Imana ishimwe cyane. Ntukajya winubira ubutayu uri gucamo. Haleluya! Niba uri kubucamo, menya ngo hari ahantu Imana ishaka kukugeza, hari ahantu Imana ishaka kukugeza, hari abo uzahumuriza bagiye kunyura mu byo nawe wanyuzemo. Uko niko kuri kw'ijambo ry'Imana. Haleluya! Kubera ko mbabwira impamvu ibintu by'iyi Mana ngo birya uwarambirije, uwarambiwe yagiye. Imana yacu nishimwe, kandi ubibona wabikoreye. Kubikorera ni ukuhe? Ni ugukiranuka. Imana ishimwe. Ni ugusenga ugakiranuka, agakiza kari muri wowe kakaba ariko kaba indangamuntu yawe. Agakiza kari muri wowe. Haleluya! Agakiza ufite kakaba ariko kakubera indangamuntu yawe ugendana. Hanyuma ibyo ugiye gukoresha imirimo y'amaboko yawe, Imana ikabiha umugisha kubera ko wayubashye, kubera ko uyikunda. Imana yacu ishimwe cyane. Dusome kuri uyu murongo waho Wa kabiri. Yesu ashimwe. Ngo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca no mu migezi ntizagutembana, nunyura mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata. Amina. Ariko ndanezerewe. Nakubwiye ngo wambuke. Jambo riravuze ngo nunyura mu mazi. Haleluya. Imana ishimwe. Nunyura mu mazi ntabwo azagutembana. Kubera iki? Yaraguhamagaye, iguhamagara mu izina. Haleluya. Uri uwayo. Niyo mpamvu uzaca mu mazi ntagutembane. Bwana sifiwe. Turi kumwe yemwe, tuzamura icyubahiro cy'Imana yacu. Haleluya. Niyo mpamvu nuca no mu migezi nta kizagutwara, nta kizagutwara, nta kizagutwara, ntabwo izagutembana, kubera ko yaraguhamagaye, yaguhamagaye mu izina. Mana ishimwe. Uri uwayo, uri uwayo, uri uwayo. Hari korasi y'inezeza ivuga ngo abayo yabamenye kera, abayo yabamenye kera cyane. Haleluya. Abayo yabamenye kera. Imana ishimwe. Ngo abayo yabamenye kera we, abayo yabamenye kera cyane. Yakumenye kera ukiri urusoro mu nda ya nyoko. Ndi kukubwira Imana. Ayo, haleluya. Ndi kukubwira Imana sha. Ndi kukubwira Imana yakumenye utarabaho ukiri urusoro mu nda ya nyoko. Yarangiza ikaguhamagara mu izina ikakubwira ngo uri uwanjye, uri uwanjye. Nuca mu mugezi ntuzagutembana, nunyura mu mazi ntacyo azagutwara, ngo nuca no mu muriro. Oh my God. Nuca no mu muriro ntuzashya. Mana ishimwe. Ndagira ngo mbwire ngo ibyo uri gucamo, amen, ibyo uri gucamo ni agasabune k'umumeshi. Bwana sifiwe. Ibyo uri gucamo ni agasabune k'umumeshi, ntacyo biri bugutware. Ngiri ijambo ry'Imana, ngubu ubuhanuzi bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Ndaguhanuriye mu izina rya Yesu, nciye muri iri jambo. Haleluya. Ngo nuca no mu muriro ntabwo uzashya. Umva ukuntu ijambo rinejeje. Ngo ndetse n'ibirimi byawo, ayiwe, n'ibirimi byawo, ayi, ariko Mana we, ntabwo bizagufata. Kubera iki? Kuko ari Uwiteka, kuko ari Imana iri kumwe nawe, kuko ari Imana iri kugendana nawe, kuko ari Imana igukunda, kuko ari Imana ikwitaho, kuko ari Imana yaguhamagaye, kuko ari Imana ikuzi, kuko ari Imana yakwise izina ikaguhamagara mu mazina yayo. Mu izina rya Yesu yaraguhamagaye sha. Izina ryawe irarizi. Witinya, wihanga amaso abantu, ahubwo yahanga Imana. Umuntu yaguhemukira, ayi Imana. Umva ndi kumva nafashijwe n'indirimbo ngo abiringiye abantu barabahemukira, ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni. Yeyeyeye. Wikwiringira umuntu, iringira Imana, kubera ko hano irakubwiye ngo niyo yaguhamagaye mu izina, uri uwayo. Ngo n'ibirimi by'uyu muriro ntabwo bizagufata, ntabwo bizakugeraho. Humura, urarinzwe, urashinganye, ntacyo uzaba. Ibyo uri gucamo nakubwiye ngo ni agasabune k'umumeshi. Ibyo uri mucamo nakubwiye ngo Imana iri kukuremamo ubuhamya uzabwira abandi, iri kugucundamo amavuta uzasiga abafite umwera mu gihe nk'iki ukabahumuriza. Yesu ashimwe cyane. Ndabakunda, ndabakunda. Mwakire ijambo ry'Imana, mwakire kwambuka. Ambuka iyo Yorodani iri imbere yawe. Yesu ashimwe cyane. Numara kuyambuka uzaseka sha. Numara kuyambuka, hayi. Cyubahiro n'ikimana. Uzi ko numara kwambuka iyo Yorodani, Yesu ashimwe, uzahura n'abantu bavuge ngo uriya ni wa wundi cyangwa ntabwo ari we, ese si we cyangwa si we. Uzababwira uti ni njyewe, ni njyewe, ni njyewe wa wundi, ni njyewe, ni njyewe Imana yagiriye neza. Mwakira ijambo ry'Imana, ubuntu bw'Imana, amahoro y'Imana, urukundo rw'Imana, ubutabazi bw'Imana, kwambutswa n'Imana bibe kuri mwe mu izina rya Yesu Kristo. Shalom, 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 shalom.